Tahagarara kumunara Maze ndindi icyo yavuze Taranga guza ndeba wari Maze numve icyambwira Kuko nta jambo ajya vuga ngo rihere No kubikora imana izabikora Kuko nta jambo ajya vuga ngo rihere No kubikora umwami azabikora Turacyategereje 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 No kubikora imana izabikora Turacyategereje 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 No kubikora imana izabikora Turacyategereje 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 No kubikora imana izabikora kuko twebwe dukorera ku mihigo kandi
Yeah.
dufite rero nyiranyamibwa ndagira ngo urayo mazina avuze wenda haba harimo umwe hari amazina anyuranye nayo ntabwo wabagwaba wayo uretse ko nzi ko mu muryango wayo mutayoba ubwo rero watubwiye murakoze wera yane gutumi mutumi wera yane gutumi mu muryango wacu Yeah.
Thank you.
ashoje neza kandi aba uzoza n'aho ubone ubushoza abwira abagaragu kugira ngo barebe Diane aho mukajya ari gucunda kandi ngumba yarejeje maze natwe tumukwereke rwose maze tumuzanire umukunzi we ayikabantu b'imana maze Tero kawangu hangayike natwe mwana wacu ndi ko twarushinze abamasuri kubane nuko bashinze mwana ndarumaze kugura ngo kwaye igihe kirageze ngo urakuze uwo muri mari zabe gufasha mu wangu ndarumaze kugura ngo sare mwiza basa kugira ngo abakabakite parewe uzakugira inama sha Chibaso Murakoze cyane ababyeyi beza kandi bateze amatwi kandi n'abakiriya kabagira.
ndabashimiye ariko ubuko nabibabwiraga nababwira ngo mukuru wanjye aragiye ndagira ngo mumubwire dutarumane ko kandi komereje ingendo nyakugira Imana maze ko ya ndabisukiye rero ngende kandi ndifurije amahirwe yo kuri inzira nange ko yayo gusumba wende nimba twari ikindige cy'abatangi birabari ibyishimo Nati yababyeyi ngo mugiye kurushinga mubimenyesha imiryango murengura bisinyira
twarushinze Kuchini nama, bakande sana chuzaruna. Chiza kuyo veruza, basa wate
Ya
Mana izanabara